ndashaka wumva amagambo y'ubwenge witonze. Niba uri umuntu w'umuhanga ntago uburi cyukuramo. If you're rejected, ati nujyo katirwa, accept it. ujye ubyakira cyangwa ubyemere. If you're unloved, nimba udakunzwe, let go. ibyo ujye ubyibagirwa nabire kubigende. If they choose someone or something over you, nibagira umuntu bakurutisha cyangwa ikintu bakurutisha, move on. ujye ukomeza ubuzima ntugacika intege. Not everyone you love will stay. ntago ari buri ukunda wese ngazaguma mu buzima bwawe. Not everyone you trust will be loyal. nta nubwo ari buri muntu wese wowe wizera kaza kubera umunyakuri. ushaka n'umugore umwizeye ejo ukamufatana n'abandi bagabo. I don't care about losing people who don't want to be in my life anymore. ati njye sinyababazwa no kubura abantu batifuza kuba mu buzima bwanjye ukundi. I've lost people nabuze benshi nakundaga who meant the world to me, abo bari basobanuye isi kuri njye, and I'm still doing just fine. kandi ndacyameze neza. Do not follow the majority. ati ntukagiye bigiye ntugakurikira benshi bagiye, Follow the right way. ahubwo ujye ukurikira inzira nyayo. You can feel it when someone is not being real with you. ati akenshi uzabimenya igihe umuntu azaba arimo arakubeshya atakubwiza ukuri. Energy never lies. imbaraga ntizijya zibeshya. Always speak how you feel iteka ujye uvuga uko wiyumva, and never be sorry for being real. kandi ntukanabyicuza kuba wabwije umuntu ukuri. Give people time. abantu ujye ubaha igihe, Give people space. abantu ujye ubajya kure ubahunge. Don't beg anyone to stay. ati ntuzigere usaba umuntu kuguma mu buzima bwawe, Let them roam. jya ubareka bagende. uko baje mu buzima bwawe n'abandi bazaza. What's meant for you will always be yours. ati icyawe naho kijya iteka muragendana, icyaremeye kuba icyawe n'ubundi kizaba icyawe. I feel so much better when people don't know where I am and what I'm doing. ati akenshi njye numva merewe neza kurushaho iyo abantu batazi aho ndi n'ibyo ndimo. You may not be able to control every situation ushaka kuba utakontorora buri situwasiyo yose urimo and its outcome, hamwe n'ingaruka zayo, but you can control your attitude and how you deal with it. ariko ushaka gukontorora imibereho yawe n'uburyo ububayemo. Do good, uzajya ukora ibyiza, it will come back to you in unexpected ways. ati bizakugarukira ibyo byizakoze mu buryo bumwe cyangwa ubundi udasobanukiwe. bimwe abanyarwanda bavuga ngo gira neza wigendere, ineza uzayisanga imbere. Be happy with what you have ujye unyurwa n'ibyo ufite while working for what you want. mu gihe urimo urakorera icyo wifuza kugeraho. Remember that some things have to end kandi ujya wibuka ko ibintu bimwe bigomba kurangira for better things to begin. kugira ngo ibindi byiza bitangire.